Hello guys, mumeze mute? Mwaramutse neza. Uyu mugabo uyu munsi yivumbuye ngo nagashaka gufata kamera. So arashaka ko nyifata. Tugiye kujyana namwe mu rugendo, tugiye kuri TV yitwa It's a radio. So guys, muze tujyane. Uyu munsi nzanze ko introduction murabibona ndabyutse ntago biba byoroshye nakundi nyine. Muze tujyane tubereke urugendo rwacu turi kujya kuri Radio Izuba TV niko yitwa. Nukomeza kumvuranya. Yes, ubu ngubu rero dusoje interview, Izuba TV. Ubu ngubu izindi gahunda nazo zirakomeje. Ose erega abantu bareba televiziyo ni bake. Ose abakibonye batubwire. Irakomeza gutambuka nk'ibisanzwe. Umunsi twakoze vlog yo kubereka uburyo byari bimeze tujya mu kiganiro. Nubwo tutayikoze neza kubera yuko Kevin yanyereje. Ariko nkanga. Ubwaba ubushize bwanyu umunsi nageze kwitegura ushize tujya ku isimbi. Yaranyereje birangira tutakoze vlog ariko uyu munsi navuze ngo mu buryo bwose turayikora tu. Yereje ni wanyereje. Ndoro yanagendaga gahoro. Kumva tugende nzabibabwira. Sawa taha rero turasubira mu kanya. Sapa? Taba reka ngo ugeze hano imbere. Nanjye mite nkomeza mu muji itanwa. Ariko mumeze neza. Abantu bari kunyandikira bambwira ngo twarabuze ntitukiboneka. Mumenye yuko byose ari Kevin sinjye. Sigata hasinzira. Yose niwe. Abe. Ni uri gutuma muri iyi minsi tutari kuboneka cyane. Ariko ndaza kumufatira ingamba. Biraza gusubirwamo. Sare. Urumva yuko abantu bagufite ikibazo mabuja. Oya, uri kubabeshya. Na urabizi ko kubabeshya.
babeshya gute babeshya gute babeshya ngo ni njyewe ni njyewe se noneho nimba atari wowe ndaza nkakubwira ati dukore vuba vuba ikiganiro kuki vuba vuba se ibyo nibyo ibyo nanze kuki vuba vuba tugomba kuganiriza abantu dufite umwanya nyine ndakubwira ati ubu mufite umwanya reka dukore nawe ati ngo buretse gato eh kandi njemba ninaniri uravuze ngo twese turi bizi muri iyi minsi nubwo ntabyemera ntabwo turi bizi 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 nubwo njye muri iyi minsi sawa tava sava guys bikubita agashyi bikubita agashyi wikubita agashyi rwose turi kumwe nshuti zacu turi kumwe reka natwe tubanze twumve uburyohe bw'imihanda ya Kigali gato ariko gahunda yo kugenda n'amaguru uzi yuko njya nibaza ubu imana nidutera iteka tukagira nk'akamodoka ubu koko ukwezi kuzajya gushira ukundi gushire tutagenze n'amaguru njye mba numva nzajya mbikumbura nkayisiga nkagenda wowe ntabwo ujya ukumbura kugenda n'amaguru uba wumva utabikumbura ntabyo imana niyime ndebe nimba nzabikumbura ko nzi yuko nawe ukunda kugenda n'amaguru iyo utananiwe ubwo ngubwo bakumvisha sava nanirwa kwisanzwe ariko ukananirwa utagira igihe akananirwa ariko uravuze ngo muri iyi minsi njya muri iyi minsi ugena icyo gihe cyanjye ndananiwe ntabwo gikunda kugenda n'amaguru sawa turi kumwe turi kumwe turi kumwe